nyarwanda abanyarwanda kazi 'inshuti namwe bakunzi b'ibiganiro bya radio iteme ni turashimye jean paul mu kiganiro gihe niki turi ku iteriki ya cuminenye zkwa aandaubb a 2022 kiganiro ni gihe niki kiganiro cyacu rio mu kanya ngiye kuganira ku nkuru ziriwe zishyushye muri kigali aho bimaze kugaragara ko leta y'u rwanda noneho kumugaragaro ishaka kurwana intambara yeruye amakuru dufite aremeza yuko abasirikare b'u rwanda bamaze kujya kubice bice bya nako mu bice by'inkengero z'umupaka w'u rwanda na kongo ndetse umugambi akaba ari ukuburizamo amakominikasiyo hagati y'ibindi bice bya goma na goma kuko murabizi ko goma itunzwe n'ibiva muri za masisi za rucuro ibyo rero nibyo bashaka gukupa kugira ngo babure hepfo na ruguru noneho ngo bazane ciseke ku mavi ngo anegosye byanze bikunze ntibaza ari koko yandasitimetingi ikibazo ko kimeze ubu ngubu uyu munsi abakongomani barakoresha ijambo emvaziyo ko imvesheni yuko bateye igihugu cyabo ibyo ntabwo byigeze bivugwa mu gihe cya mbere nta na rimwe nibaza ko kagame arimo akora imikino itariyo ariko ingabo zimaze kwegera ku mipaka hafi ndetse ibibumba birunda bya rutura biri mu bice bya za musanze hejuru yongeye mu misozi bizajya birasa kuri muri kongo iyi rugamba rukaba rwiteguwe kubashobora gutangira igihe icyo ari cyo cyose igihe icyo aricyo cyose twarabibabwiye ntimuvuge ko hari ikintu kibatunguye musubire inyuma mu muremure ibiganiro byaraditeme ryewe no ku nyito yabyo titire yabyo twagiye tubivuga ko leta ya congo ishaka rero uyu rwanda ishaka gutera congo mu buryo bweruye benshi bakajyana ngo ni poropaganda we ya makuru tuba tuyafite makuru mbanza uyafite ndetse n'abagenzi banjye aha ngaha kuri radiyo iteme tuba dufite emforomasi kuva mu karere batubwira yuko ubu bari detamine ntihashize icyumweru ibunagana mwarabibonye ntibanakihishira iniforume ziba zigaragara nibintu rero twabateguje hakirikare none koko bikabibaye aya makuru rero turakomeza kuyakurikirana nka n'ikindi kirenze kirimo nuko umugambi noneho ngo ukuhandika pa goma ndetse ngo ishobora no kubura n'amashanyarazi bakarasa ibice by'amashanyarazi ariko bakabikatira muri gisenyi umugandi kubya cpjr ariko ngo bakabeshya ko ari amasasu yabikoze ni vuba bishobora kubaho mu gihe icyo aricyo cyose muri icyo gihe kandi urwanda rurimo rutegura ibyo kongo nayo biri mu nama y'umutekano aho bashaka sorisiyo nayo iri kler yo gukemura ikibazo inifuwa porutute rimwe bagahita bavana iki kibazo mu nzira kuko nababwiye amakuru mashyashya baratubwira yuko deporoyimenti ingabo ziri mu gace ka gisenyi imipaka yose ya yindi bitaga ko ari iya panya yose irimo ingabo z'u rwanda hari amakuru umuntu yatuhaye atarashatse ko dutangaza izina rye ntabwo turi bubitangaze umusirikare wo mu ngabo z'u rwanda yatubwiye ko ubu tuvugana muri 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 iki gihe barimo bakomeza kongera gusa n'aho batunganya ingabo z'u rwanda barimo bagenda bakora rishafoze bagenda bazishyiramo bazivanga bashyiramo abasirikare bamaze igihe kinini cyane bazi imirwano kugira ngo bagerageze gushobora kugira ngo urugamba bafite kuko mu minsi yashize hari andi makuru ndibuze kuhagezaho mu kanya ngo byagaragaye ko baze gusanga basanga haba hari imisara bayi misiteke ishingiye ko abantu bamwe batamenyera ibintu by'urugamba noneho ubu icyo barimo gukora ni ukugira ngo ngo barashaka kugira ngo babafate abasirikare bamwe bamaze igihe kinini cyane barwanya intambara ziba zo muri congo bamwe banacitse n'amaguru ngo bongere babavange kugira ngo babafashe gukora za operasiyo nshyashya andi makuru nyine twabonye muri icyo gihe ni uko ngo hari uh, abasirikare donc division ya kabiri ko ariyo irimo gukora zirioperasiyo hariya muri bira bice byo muri kongo general rutikanga na coroneli baguma abo bakaba bo bantu bagize uruhare muri ziriya operasiyo ndetse zikaba zaragenze nabi kuko umugambi wari bafite ko ari goma bakanafata bagahorodinga rumanga bo nabunagana ibyo byose bikaba byarabananiye noneho bavuga ko uyu munsi barimo bahatwa ibibazo bya buri munsi ndetse bashobora no kuzaburana mu rukiko rwa gisirikare nibaramuka basanze batakibakeneye bariya basirikare babiri bafashwe bavuga ko ari amakosa yabo ngo bari baje bagiye gutabara kubera ko bashaka guhita bafunga umuhanda baguma bunagana kugira ngo bahite babuza ramporo y'abakongomani noneho bageze goma niko bageze hariya bariya bana ngo bashobora kuba baragiye ahatariho kandi ngo bazanywe ruhutihuti ayo makosa bakavuga ko yakozwe n'abo basirikare bo muri diviziyo ya kabiri bagasiga mbese ibimenyetso abasirikare basiga ibimenyetso ku karubanda tags za uniforme z'u rwanda ziri ku ibyo bikaba byarababaje kagame cyane ariyo mpamvu riabasirikare bahamagawe bakaba nubu barimo guhatwa ibibazo kandi bibaza niba atarakagambane cyangwa nabo batarashakaga ko urwanda rujya mu majwi cyane cyane ko rutikanga n'ubusanzwe ngo batamwizera cyane ubu rero nabo basamubaguma nabo ngo bakaba ari muri ubwo buryo baraca kwibaza niba koko kugira ngo wohereze abasirikare bafite imyenda n'amabendera y'u rwanda ko batarumva neza niba atari akagambane bakoreye igihugu ko atari traizo cyangwa eh, seko atariatraers ba banavuga ko muri iyo mirwano hari uh, battalion commanda ngo witwa kiza waba muri iyo mirwano ntabwo ndi ndibuvuge ibirenze ibi ariko amakuru mfite ararenze yenda tuzabikira igihe cyayo kugira ngo tuzayiyexpose ariko niba abo ba nyir'ubwite babyumvise na kigali byumvise iraza kumenya ko nayo yandi koko tuyafite ibi ni ibibazo bikideveropa ejo bucya bucya n'ayandi dushobora kumenya uko ari bubuze gucya bimeze gusa ntagira ngo nshimire kubona leta ya kongo noneho ifite uburakari bugaragara ko koko ifite yarakaye kandi ko agasuzuguro nibaza ko yamaze kukarambirwa ejo igomare myigaragambye uretse ko meya w'umujyi wa goma yavuze ko adashaka ko bajya mu rwanda kujya kwinjira mu gihugu ahubwo ko bashaka ko baguma aho bazabereka abashinzwe umutekano bakabereka aho bagomba kwigaragambiriza kubera yuko badashaka ikintu cyatuma u rwanda ruvuga ngo aha ngaho baradushotoyoyaya barashaka ko baguma mu bice byabo babereka aho bigaragambiriza ariko ntibajye biriya mugambi bafite kugira ngo kwinjira mu rwanda nk'urubyiruko ngo kuko bigaragara ko Kagame ashaka amaraso yabo ibyo byo yabibangiye yavuze ati tuzabereka aho muzankira kugira mutabaha urwitwazo ariko ni hahandi kagame we ntabwo ari buze ku kureka gutera kongo ko nta yindi shwa asigaranye reka twumve mu magambo akarishye uyu mujenera uko yavugaga invaziyo y'ahariya ibonagana refo za midorari repubulika y'igihugu cy'u rwanda informe l'opinion en général et la population du Nord-Kivu en particulier que depuis plus de deux jours, les terroristes du M23 soutenus par les forces de défense du Rwanda, RDF, ont mené des attaques sans succès contre les positions des FARDC APG 1 et 2, Bugusa et Premidis. Déterminés à défendre l'intégrité du pays, les forces loyalistes ont mis en déroute ces criminels tout en leur infligeant des pertes énormes. Après avoir constaté d'énormes revers subis par leurs protégés sur les terrains, les forces de défense du Rwanda ont cette fois, et à découvert, décidé de violer l'intangibilité de notre frontière et l'intégrité de notre territoire en occupant la cité frontalière de Bunagana ce lundi 13 juin 2022 aux environs de 7 heures locales du matin. Ce qui constitue ni plus ni moins une invasion de la RDC et les forces armées de la République démocratique du Congo tireront toutes les conséquences qui s'imposent et défendront la patrie. Les forces armées de la République démocratique du Congo. Tout en exhortant la population à la vigilance, lui demande de lui faire confiance, de ne pas céder à la panique, à la peur et à la désolation. Qu'elle se souvienne de ce qui s'est passé en 2013 sur les mêmes acteurs et les mêmes environnements. Toutes les dispositions sont mises en place pour la reprise en main de la situation. mu yandi makuru yiriwe acicikana muri kongo ni amakuru y'ingenzi cyane ni uko uyu munsi Kinshasa mu nteko y'abadepite umutwe wo hasi biriwe bavuga ku kibazo kijyanye umutekano wo mu karere cyane cyane ku mupaka w'u rwanda na kongo mu burasirazuba bwa kongo muri ibi rero muri byinshi bavuze uretse kwamagana iinvasio cyangwa se gutera kuvogera ubusugire bw'igihugu <tnak papstorikangu> cya kongo ugarutsweho cyane n'abadepite benshi ndetse ni jenerali muhozi ivuze ivuzivuzirye ryagarutsweho cyane ndetse bavuga ko aya masezerano arimo akorana nakagame ari ubugambanyi kuri kongo banavuga ko bikwiriye ko amasezerano n'ingabo agomba gusubirwamo cyangwa se agomba guhagarara ibyo rero byavuzwe n'abadepite benshi ariko umwe muri bo w'ingenzi cyane kayisitofe mboson kodiya ari we mukuru w'inteko bivuga ko yabitinzeho ndetse bavuga ko bagomba gusuzuma neza amasezerano Uganda ifitanye na konga ku rwego rwa gisirikare ibi ariko byatumye muhoza asa n'ukanguka atangira kwiyandikisha amatwite umwanya ku wundi n'ubu baracyakomeza aravuga ati fisi kedi ni mayiburada rwose niba yavuze ko ari muri umuna we ati rwose ndashaka kuza kureba iki ni ikibazo twakemura mu magambo magufi ariko nawe reba ubutesi bw'uyu muntu reka tuvuge ko yenda harabizi ko ibyo avuga ari ivuzivuzi gusa ariko koko ushobora kuvuga uti ngo icyo kibazo twagikemura mu buryo bwihuse kandi ubibona ko amaraso y'abanyekongo arimo arameneka abanyekongo barimo barahunga imirwano barata ibyabo bakurura ihene n'inkoko ukavuga ngo ni ikibazo twakemura mu buryo bworoshye magike nze gusa nk'urebe muri tweete rero muhoze tangiye kuvuga iyo si yo yonyine gusa hari n'ahandi amaze kuvuga avuga ati kongo ubu ni memba wa east african community tugomba kuyidefanda nk'uko twadefanda ikindi gihugu kigize east african community murashaka kumbwira ko iyo atari contradictio ubusiik ashaka kuvuga niki gusa arimo aakanguka nizere ko atibukibitereko yasheshe ari kuvuza ariko ivuzvuzie rishora kuzana ikibazo e gakururira n'ikibazo president museveni ubwe kandi yenda e ibyo muhozi yandika bataba bicaranye bihabanye yenda na polisi za uganda kuri sekite yo mu karere cyane cyane kurwanya uganda ifite na kongo bashobora kuyabuza kuyibuza na kongo sinzi impamvu muhoza ibintu n'ubutesi ubutesi ni iki ni iki gituma yivugisha ibintu nka biriya biga pa buri munsi ariko yenda ibiri imbere bizabidusobanurira reka ngaruke gatoya kuri izi odiyo namaze gushyiraho ku bagenzi bacu bakungurana vuba iwe muri kuko ndagira ngo mwumve ko leta y'u rwanda irimo gukora yabiteguye kuva kera nta gishyashya kirimo ari uguhera kuri perezida ari umukuru w'ingabo ari we akabarebe yewe nta gihe na rimwe batigeze bavuga ibi bavuga ariko ikintu cyo bibeshye nuko batekereza ko bazaguma bakora ibintu muri mpinite igihe cyose bagakora bagakora bazifatiye n'ubundi twagiyeyo icyenda na gatandatu twagiyeyo icyenda na kangahe twagiyeyo bibiri twagiyeyo bibiri na gatatu na nyuma yaho bagiye bajyayo bafatanyije na kongo si ibu kongo rero cyangwa se leta y'u rwanda yo kubera ko kongo yagiye ibemerera bagahita bumva ko ibyo yenda ahari ari intege nke perezida giseke ntibivuze bitewe n'ubwo twagiye tubereka ko dushaka kubana nko ahubwo babifata nk'aho turi abanyantege nke ariya maudio abiri atwereka ko uyu mugambi atari ikintu cyaje gitunguranye nge se njye ashaka no kuvuga ibintu byo kubanguha imuvento ngo bavuze ibi bakoze ibi no ni ibintu kigali irimo ariko bizayibashukana bigiye kuyibashukana mu magambo ya generale uyu mu generale wavugaga ni barekeye ngo ibavugaga ko iyi ni invanzio imvensheni ni ugutera igihugu habwa ari imfiritirasiyo ni imvesheni banyarwanda banyarwandakazi reka ngaruke kuri ikibazo cy'impunzi ikibazo cy'impunzi zo mu bwongereza nazo zitari bujye mu rwanda uyu munsi ndabizi ko abashoboye kubona televiziyo nyarwanda babonye bavuga bati za mbere zirahagera aha mu gitondo amakuru ni uko urukiko rwa Human rights rwo muri sitarasi buhu rwahagaritse indege kuva mu gihugu ndetse aba roya mu bwongereza nabo bari bamaze gusaba gukora izindi apirizi cyangwa ubundi bujurire ku buryo premier ministre nawe ubwe mu itangazo guverinoma ya uk yasohoye bavuze ko indege yabaye derede kubera regal challenges u rwanda ikintu cyashekeje ni uburyo nabonye makoro yoranda arimo avuga ngo ikibazo cya imigrasion ngo cyabaye agatera nzamba ngo turiho turashaka ibisubizo wate wahereye ku bwa iwawe ariko iyo ni yarigima yoroshye cyane ariko gihe ikintu cyane ashekeje ni ukuntu avuga nkaho nawe ari mpamvuhe wa guverinoma ari mpamvuhe wa guverinoma y'ubwongereza aravuga nkaho ari mu mpamvuhe wa guverinoma y'ubwongereza ariho bashaka ibisubizo hamwe waretse abongereza bakabivuga ko mwebwe icyo mukurikira ari ya miliyoni ijana miliyoni ijana zo gutunga igice cya mbere ni miliyoni y'abantu hari ijana na mirongo itatu kandi ngo yashira bakabongeza andi mwingiki muri uwo mureba ni kashe ntuzajya uvuga ngo muri uwo mureba ikibazo cya imigiresheni Banyarwanda abanyarwandakazi ntabwo ndi butinde kuri ibi kubera ko indege ntiyiri buhaguruke harimo umunyayiraki mwo bavuga ko we ari kuri sosayido wacu lisiti ni ukuvuga ngo batekereza ko ashobora kwiyahura we nicyo ariho kandi nageze no mu rwanda yakwiyahura ubu rero ni we bavugaga ko badashaka ko agenda bari bakibaza mbere yuko batsinda ruya rubanza cyangwa se uruya bujurire bw'uko leta ya UK yatsinze ubwo bujurire ariko ubu bakimwigaho calenji barongera barajurira mu gihe zikiri aho urukiko rwa sitarasi buhu rutegeka ko abo bantu iyo ntego itwaye abantu impunzi ivuye mu burayi zijya muri afurika zihagarara rihagarara ibyo rero nibyo byabaye kuri uyu mugoroba n'iyo makuru ahari niba ntabwo bivuze ko byarangiye byahagaze teporari by'agateganyo mu gihe izo manza gikomeza ariko biranashoboka koko ko bishobora no kurangira ntaho bagiye ariko ndagira ngo sinzi yenda ni uko na order nabikozemo ntabwo ariyo nifuza kubikoramo mu magambo hari letre iyandikiwe ni burifu iyandikiwe akanama ni amakawunti y'amapaje umunani cyangwa arindwi ntabwo niba uyivugiyeho byinshi kubera ko ashire yagize icyo ayivugaho ndaza kumureka yayivuye imuzi ariko muri make yenda mbaze ashire n'abandi ndetse bari muri odiyanse yacu iyo wumva umuntu nka kagame umuntu nka kagame na guverinoma ye bavuga ngo impamvu zituma tugomba kudefanda u rwanda n'abanyarwanda ni eyi ni uko umunyarwanda arahutazwa muri kongo hariho hate speech disikore z'inzangano zo kwanga umunyarwanda mu mbabare mu mbwirinamwe niba mutekereze rerasiyo kagame afitanye n'abanyarwanda watekereza wa na rote no gutekereza wa ko kagame iyo nyandiko yayikubita miliyoni akavuga ko imwe ari mu mpamvu zikwiriye gutuma atabara abanyarwanda really kubera yuko abanyarwanda bari feretende umutekano wabo bangamiwe ni uko abakongomani ngo babanga abatutsi abanyarwanda muri rusange mu yandi magambo ari nko kuvuga ati baragapfa baragashira abanyarwanda ariko ari jyewe jye ubimariye sinshaka uwo dusangira amaraso yabo sinshaka umfasha kubica ndihagije ndabanga nanjye ubwange urwango rwuzuye icyo ntashaka nubamfasha kubica kuko abanyarwanda amaze gutekereza muri kongo mu mahanga abo yahungishije badashaka rugororwa mu gihugu nawe adashaka n'abari mu gihugu agiye kubamara kumva ashobora gukoresha aririma nk'iyo ngo abanyarwanda baranzwe none ngomba gutabara yahereye kuba ubwe ku giti cye n'abo ingabo ze cyangwa se inzego z'umutekano ze zijye kumara ku itegeko rye bwite ashire reka atubwire nawe uko yakiriye inyandiko bitewe n'ubwoba no kumva kagame ashobora gusinya cyangwa se leta y'u rwanda ishobora gusinya ku bintu nk'ibi ngibi ashire ndeka abe tuvira impuzu Well, let's bring you some breaking news. In the past few minutes, Sky News understands that the plane, which we'd uh, talked so much about at the start of the programme, due to transport asylum seekers to Rwanda, will not leave this evening. This is uh, sources telling Sky News, backed up too by uh, the Press Association. They're quoting government sources, saying that due to last minute interventions by the European Court of Human Rights, all migrants have been removed from the plane and the flight to Rwanda will not. Take off as scheduled tonight. So it is the European Court of Human Rights, uh, the legal action there, which seems to have uh, succeeded for those asylum seekers who had been fighting uh, deportation for now to Rwanda. We'll see what the government does next and where this goes. kugira ngo tuganirize abanyarwanda ku bijyanye n'urugamba turimo urugamba rw'impinduka impinduka twizeye neza ko zizagerwaho kubera ko ari impinduka zigamije kungukira abanyarwanda bose muri rusange nta n'umwe uhejwe mu gihugu cye ibyo rero bizagerwaho uko byaba bigenda kose mboneho nsuhuze abanyarwanda muri rusange nsuhuze by'umwihariko abakunzi baraditeme ndetse na bagenzi bacu turi kumwe muri runa nyarwanda ruharanira impinduka bose ndabasuhuza ntaratangira rero kugira icyo uba kuri iyi ngingo ndabanza nisegure amajwi yonyine ntabwo ameze neza narwaye ka kagaripe ubwo rero abantu barabyihanganira kuri iyi ngingo ntabwo ndi wivugeho ibintu byinshi nta nubwo ibyo ndi buvuge ari ibintu bishyashya cyangwa abantu batazi ni ibintu numva ko ni wo kubyibutsa kubera ko abantu bagira nabi hari igihe abantu baceceka bikitwa ko babaye ba ntibindeba abo bantu bagakomeza gukora nyuma y'ubibazo ko ibintu bitanengwa bitamaganwa cyangwa se ko bitabonwa ariko n'urugamba turimo n'aho rugeze, ntabwo dushobora guhema ntabwo dushobora gucika intege mu kwamagana amahano n'amabi ndetse n'ibinyuma bya fpr iyobowe na perezida paul kagame kuri iyi ngingo rero ninjiye mu kiganiro nyirizina ni ingingo isa nk'ivuga uburyo fpr yaba ihangayikishijwe n'imibereho y'abantu ubwo turavuga wenda ba ivuga ururimi rw'ikinyarwanda bava muri congo abitwa coventro irimo kurwanirira ndetse ariko ntabwo nabura no kubijyanisha cyangwa se no kubihuza na gahunda binjiyemo mu minsi yashize na guverinoma bwongereza aho bemeye gufata agafaranga bagashyira mu mufuka batuma twohereza bimukira tuzabakira tubafate neza n'abaturage babo ubwabo byaraboneye kubafata neza ariko binongeyeho binahabanye n'ibyo bavuze imyaka ishize aho bagiye bavuga ahantu hose bagashyiraho na gahunda zo kuboneza imbyaro bavuga bati igihugu ni gitoya abanyarwanda ni benshi birasaba ko abantu baboneza imbyaro none se abubuye umukira ntabwo ari abantu baza gutura ku butaka bw'u rwanda ntibiyongera ku mubare w'abanyarwanda dusanzwe dufite simba itindaho kuko ibi bintu bya fpr ngira ngo abantu bose barabizi baranabibonye ni ibintu birimo amayobera ariko ntitwatinya kubyituko uko byitwa ni ibintu birimo ubuhemu ubuhemu ndenga kamere kubera ko bumena maraso y'abanyarwanda maraso amaraso y'inzirakarengane nyine ubuhemu bushingiye cyane mu kwanga igihugu kwanga igihugu no kwanga abagituye binatandukanye cyane n'uburyo biyita ngo ishyaka wenda twakwita ngo rishingiye ku gukunda igihugu fpr from patiritike rwanda patiritisima kabara gukunda igihugu ibi byose rero kubivuga birasaba ko duhuza iyi leta ya fpr na perezida wa kagame birasaba ko tuyihuza na mateka ubwayo yagiye ikora amateka mabi cyane amateka mabi arimo kumena amaraso y'inzirakarengane mu gihanganira gato ayo mateka mvuga ni amateka iyi fpr iyobowe na perezida kagame yahisemo kubaka yahisemo gukora kuko ibi byose ni ingaruka z'amahitamo yabo mabi y'ubusambo n'ubuswa ndetse n'ubuhemu bafite bifitemo iyo leta y'u rwanda yanditse guverinoma y'u rwanda yanditse itangazo nka ririya ivuga uko ubona ikibazo cya congo ndagira ngo abantu ntibyitiranye twe ntabwo reka nivuga ngewe ntabwo leta y'u rwanda nyifata nka leta nyifata nk'abantu bemeye kugurisha indangagaciro zabo bemeye kugurisha amahame yabo cyangwa se batagira n'amahame bagenderamo sinzi ukuntu nabyita mu kinyarwanda ariko reka mbyite veritu ikintu gituma umenya gutandukanya nabi ni neza bo abenshi bari hariya ntabyo bagira n'ubwo bafite ubunyamwuga n'ubwo bafite ibintu bize ariko uwo bakorera sisiteme bakorera ni sisiteme igira nabi bivuze rero ko izo ndangagaciro cyangwa se ayo mahame yo kumenya gutandukanya ikibi ni cyiza cyangwa se yo guhitamo icyiza ikibi kikamaganwa ntabwo ari ibintu bibaranga amateka nshaka kuvuga ngaha kandi twitirira fpr na perezida wayo paul kagame ni amateka yahereye muri za mirongo icyenda urugamba rugitangira urugamba rwo ngo kubohoza igihugu rugitangira aho abasirikare benshi bari bagize igisirikare cya RPA bagiye bicwa abatararashwe baranizwe abataranizwe bararozwe byongeyeho abana baturukaga hirya no hino mu rwanda mu bihugu by'abaturanyi basanga izo ngabo za RPA mu kuzitera inkunga bagiye bakubitwa udufuni bakubitwa udufuni abenshi bakubitwa udufuni ngo kuko bari bafite uko bari barizeye byerekana uyu muco mubi wa arapiyefu wo kwica ikintu cyose kijyanye n'ireme ry'uburezi kugira ngo abantu babihugurirwe nk'inama nayagire umuntu utekereza ibi ngibi byarakomeje bigera mu mpunzi ibyumba turibuka inkambi za nyacyonga zari zuzuye abantu barahunze abana barabuze ababyeyi babo iyi efuperi yagize abanyarwanda benshi impfubyi abandi bagira abapfakazi na n'ubu ngubu birakomeza ntaho bagiye barwana hose mu gihugu bagiye bamena amaraso abantu ikibeho imbere y'ingabo za roni baragenda bicabaniye muri za ruhengeri na za byumba ku gihe bise icy'abacengezi nubwo hari kuba abacengezi kandi bari bahari ariko ntabwo byari bikwiriye birara mu baturage b'inzirakarengane bakabica bakabica urubozo si mbisubiramo baragenda bica abantu hanze y'igihugu muri congo bica abanyarwanda benshi bica abakongomani na n'ubu ngubu iyi fpr na perezida kagame iracyamena amaraso amaraso y'abantu bose baba ari abaturutse hanze baba ababaga mu rwanda baba abahutu baba abatutsi leta ya fpr ikomeje kumena amaraso y'abanyarwanda leta ya efuperi niyo ibeshejeho abaturage kuri nzaramba inzara inzara ikabije iyi leta ya efuperi niyo irimo uburenganzira n'ubwisanzura abaturage bayo iyi leta ya efuperi niyo ihungeta ihunga abantu ituma abantu bahunga bakajya hanze mu mahanga kugira aho bagira uburenganzira bwinshi cyangwa se bwiza mu mahanga bagira uburenganzira ku buzima bwabo kurusha ubwo bwe kugera mu gihugu cyabo iyi fpr ya perezida kagame niyo ibuza abantu uburenganzira bwabo kugeraho abantu bavuze bati ibi tugomba kubyamagana babyamagana bagahigwa bagahigwa bakabuzwa amahoro kubera ko bamagana amabi bakora iyi leta ya fpr niyo irebera ukuntu abagore abakobwa bahohoterwa muri kino gihugu mu yandi magambo ni leta yahisemo kuzuza imifuka yabo abayigize abo bayikorera bahisemo kuzuza imifuka yabo batitaye ku burenganzira bwa kimwe muntu batitaye ku gaciro k'ubuzima batitaye ku bantu ku baturage bashinzwe kuba bagombye gukorera ibi rero kugira ngo ukore ibintu nk'ibi ngibi nurangiza uze uvuge ngo uhangayikishijwe n'ubuzima bw'abantu ni ubuhemu ni ubugome ndengakamere kubera ko urabizi ko imyitwarire yawe ya buri munsi ibiganisha aho ngaho umuntu aduteye ikibazo aracyahumeka mu mwice niko mukora mwarangiza ngo muhangayikishijwe n'ubuzima bw'abantu n’ubw’Abanyarwanda abanyarwanda bwarabananiye ibintu by'ubuhemmu by'amahano bibarimo ku buryo nta n'igaruriro bifite mukaba mugenda mugana ku musozo ku rukuta mutazasimbuka jean paul si indi butinde cyane ariko hari ibintu bavuga hari imyitwarire bagira ukabona ko ari ibintu bishobora no kurenga umuntu hakaba hazamo amarangamutima menshi ariko icyo nagira ngo wenda nsorezeho ni uko iyi fpr iyobowe na perezida kagame paul kagame yashingiye ibintu byinshi ku kinyoma ku binyoma ubungubu muri bibiri na makumyabiri na kabiri ibyo binyoma byose bikaba byarituye hasi mu banyarwanda ibinyoma byituye hasi abanyarwanda barabibonye utarabibonaga yarabibonye n'uwumvaga iyi leta ngo ishobora kuba imena amaraso y'abayirwanya yageze ahubwo ko imena n'amaraso yabo yita ko yaje kurokora leta imena amaraso y'abahanzi y'abasizi abihayimana leta itibuka itibuka abantu bakomoka mu miryango y'abantu bitangiye urugamba rwatumye kagame afata ubutegetsi ushyikirazwa igihe mabara mwinshi n'abandi n'abandi ni benshi iyi leta rero bimeze nk'aho mbabare sinshaka gusuzugura imana no gusuzugura bibiriya ariko hari ukuntu abantu bigisha uyoboka mwana bajya bavuga bati ikintu iyo cyateguwe cyanditse muri bibiriya kigomba kubaho nk'uko pirato byari byanditse ko azagambanira yezu bikamukoraho n'iyi fpr ya perezida paul kagame hari ibintu ukora ukabona ko bishobora kuba byanditse kubera ko nta kintu bakora ngo babigarure ndetse n'iyo ugiye gusesengura neza usanga nta n'ubushobozi bafite bwo kubigarura bivuze ngo ni ukwinjira mu kintu cy'ikibisi kinini kidafite feri mukagenda mukonkoboka mutegereje ko kizagenda kikava mu mazi cyangwa se kigakubita urukuta bigaturika ariko ni ishyaka ryashingiye ku nkingi ziriganisha ku maherezo cyangwa se ku musozo waryo umusozo utazababera mwiza na gatoya ubwo rero ibintu byo kuza bakina abantu ku mubyimba ngo bahangayikishwe n'ubuzima bwabo ibingibi ibinyoma n'amahanga yamaze kumenya kandi ni igihe gitoya igihe bamaze ku butegetsi n'igihe basigaje biratandukanye cyane icyo basigaje ni gito cyane ahubwo abanyarwanda icyo nabakangurira bose bose nta n'umwe nkwemo ni ugukuri iyo bwabaga bakitandukanya n'aya mabi ya fpr bakitandukanya n'ibintu ibashoramo byo guhemukira bagenzi babo no guhemukira abaturanyi ariko binarenzeho ntibibuke igihugu dufite cyitwa u rwanda igihugu cyiza cyane gifite ibitukikije byiza igihugu cy'imisozi igihumbi bibuke n'indangagaciro zacu abanyarwanda indangaciro zo gushyigikirana zo gutabarana zo gusabana ni ibintu yfr yaje isimbuza ibintu byo kurogana ibintu byo guhemukiranamimuke ndamuke byose iraza irabisimbura isimbura ibyo bintu byiza kugira ngo abantu batazigere bashyira hamwe ngo bamagana ikibi igihe kirageze rero ngo icyo kibi cyamuganwe dukora ibishoboka byose abanyamahanga baba abo mu karere cyangwa se n'abandi bose bari ku isi ntibazaturushe kwamagana amabi adukorerwa ari ngo butumwa natanga jean paul nongera kandi kugushimira kuba watumiye kwifatanya nawe muri iki kiganiro ubwo naho ubutaha murakoze banyarwanda abanyarwandakazi bakunzi baragite ikiganiro kigano cyacu rero kikaba gisoreje ahangaharekanongere mbibutse ko mbasabe mbere cyo gusabusukurayibinga icya kabiri mbibutse yuko nkuko ntajye mbisezerana mu minsi yashize ibintu bigenda bihinduka busigaye bucya bucya n'ayandi mukomeze musabusukurayibingiye kugira ngo ibiganiro byacu bijye bibasanga ntimukabisange mwari kumwe na turishimye jean paul yakoze ya ashire yakoze abaduhaye amakuru aba mu rwanda bari mu gisirikare ariya makuru ya Rutikanga na saa maguma nzayagarukaho mu minsi ya vuba cyane ejo bundi ahubwo umusibe ejo niba nta yindi mpamvu itumye ngaruka muri sitidiyo ku munsi w’ejo hejuru mugire ibihe byiza aho muri hose rero mwari kumwe nanjye jean paul ikiganiro cyari igihe ni iki naho ubutaha ခြေရာသတို့ဟွာရဲခမဂနာ